Mwiriwe, nitwa Mukanziza Rebecca, ndashima Imana yangiriye icyizere ikamuha umurimo, izina ryayo rihabwe icyubahiro. Tugiye kwigana icyigisho cyiza cyane kivuga ngo bombe itsinda Satani. Mbese hari aho uyizi? Kurikira iki cyigisho urabona bombe uzajya ukoresha wiyama agasuzuguro k'abadayimoni, urahava ushima Imana. Dusenga Imana. Mwami w'abami, turagushimye kubw'amabombe waduhaye, basha kumenagura imbaraga za Satani. Urakoze, uhabwa icyubahiro. Tugiye kumara akanya tuganira ku ijambo ryawe, utubashishe kuba maso no gusenga, kandi iyi bombe ibe iyacu mu miryango yacu, iki kijyambombe tugitunge mu miryango yacu, mu baturanyi bacu bagira iki kibombe, maze tumenagura imbaraga z'umwanzi wacu, uduha amahoro n'umutekano biguturukaho, mu izina rya Yesu urakoze, amen. Bombe itsinda Satani. Mbese ndamutse mbabwiye yuko hari urufunguzo rwavuye mu ijuru rugeza umuntu ku ntsinzi mu buzima no mu murimo, mwajya kurushaka? Yego. Mbabwiye ko hari urufunguzo rwavuye mu ijuru rwageza umuntu ku ntsinzi, mwajya kurushaka? Mbese ndamutse mbabwiye yuko uru rufunguzo rurusha agaciro ubukungu bw'abategetsi n'abami, mwakwifuza kurutunga kurugira? Mbese byagenda gute ndamutse mbabwiye yuko urwo rufunguzo rwafungura isi nshya y'ubugingo n'ubushobozi butagira iherezo? Mbese mwabitega amatwi? Urwo rufunguzo, icyo kibombe gifite imbaraga, cyafungura amarembo y'ijuru, cyafungura imigisha yose, kiri mu biganza byawe. Igitangaje rero, urwo rufunguzo rwavuye mu ijuru ruri mu biganza byacu. Mu by'ukuri rwavuye mu biganza byacu uhereye mu itangiriro. Ikibazo ni iki: mu gihe turuvugaho kenshi na kenshi muri twe ntibari batahura imbaraga zarwo. Kugira ngo ngaragaze icyo ndi kuvuga aha ngaha, mureke mbabwire inkuru y'umwami wabayeho mu bihe bya kera, Alexandre Rogra. Abantu bize amateka mwese muramuzi. Alexandre mukuru ukomeye, yari umurwanyi w'umunyembaraga, ndetse akaba n'umwami, kandi n'ubwo yabayeho mbere cyane y'uko Kristo avukira mu isi ahagana mu mwaka wa 300 mbere ya Kristo. Imirimo ye iracyavugwa na bugingo n'ubu nk'uko amateka abitubwira. Yabashije kwigarurira isi yari izwi muri icyo gihe. Mu by'ukuri bivugwa ko igihe yari ageze muri Aziya yabonye yuko nta bindi bihugu yari asigaje kurwana nabyo, maze ararira. Hejuru yo kuba umurwanyi ukomeye, yari umuyobozi ubasha kubabarana n'abandi. Haleluya! Uyu Alexandre mukuru yigaruriye uburayi bw'icyo gihe, Aziya arigarurira. Imipangu ya se yari afite yo kwigarurira uburayi, umwana wa Alexandre mukuru yabigezeho, maze abuze ibihugu yigarurira araturika ararira. Nyuma yo kuba ari umujenerali wari uzi iby'urugamba, uyu Alexandre Rogra, Alexandre mukuru, nyuma y'uko amenyereye iby'urugamba, akarwana agatabaruka amahoro kandi agatabarukana intsinzi, hari ikintu kimwe cyamurijije: yabuze igihugu atera ararira. Noneho nyuma rero yasabanaga n'abantu n'ibihugu yatsinze, maze akagira umunsi umwe rimwe mu mwaka wo kuvuga ngo musabe icyo mushaka. Abantu yabaga yicaye, hari umusemuzi. Urumva Alexandre Rogra yarabaga arateye ibihugu byinshi cyane. Bamwe bakaza rimwe mu mwaka, akaza akegera umwami akamubwira ati: njyewe ndashaka amafaranga. Akayamuha. njyewe ndashaka minervari z'umwana. Akayamuha. njyewe ndashaka ibiryo. akabimuha. njyewe ndashaka inzu. akayimuha. njyewe ndashaka iki. Uko umwaka utashye yasabanaga n'abaturage b'ibihugu yatsinze, maze ibyo bamwatse byose akabibaha. Yakundaga abaturage be cyane ku buryo icyo bamusabaga cyose yagikoraga. Noneho umunsi umwe rero haje umuntu udasanzwe, maze yongorera umusemuzi ati: njyewe rero buriya ndashaka shato y'ubwami,
inyubako y'ibwami nziza, irimo sale yo kwakiramo abashyitsi kuko ngira inshuti nyinshi, ndashaka n'abaja n'abagaragu ndetse n'ibyo kurya na sitoke y'ibiryo kuko njye nibera hano, ariko umusemuzi aramubwira ati ariko ntabwo wumvise ibyo abandi basabye, abandi basabye umuceri, basabye akawunga, basabye amavuta, basabye amafaranga, ahari se basabye n'ibi n'ibi, wowe urumva ibyo ngibyo umwami yabiguha? Ugira ubwenge, hindura icyo usaba. Ndasaba inyubako nziza ibwami, bampe n'abagaragu, bampe na sale yo kwakiriramo abashyitsi kuko mfite abantu benshi b'inshuti zanjye. Bagumye baharira kuko umwami atumvaga ururimi, urumva yarigaruriye ibihugu byinshi cyane, maze umwami abaza umusemuzi ati habaye iki, habaye iki? Kuki utambwiye icyo avuze? Ati aragenda aramwongora ati nyagasani, ibyo avuze iyo umuntu wagira ngo ni umurwayi wo mu mutwe, urashaka inzu ibwami ndetse arashaka n'abaja n'abagaragu naho kwakirira, sale yo kwakiriramo abantu bafite inshuti nyinshi, mbega muri we ameze nk'umusazi. Urumva ibintu atinyutse kukwaka, abandi bari kwaka akawunga, bari kwaka amafaranga, bari kwaka umuceri, wowe ugatinyuka kwaka inyubako z'ibwami ngo ukamuha ndetse na sale yakiriramo abashyitsi, urumva uwo muntu yuzuye. Bonaparte waratuje, abantu bose bari bateze amatwi ngo barebe icyo umwami asubiza, maze umwami aravuga ati uyu we niwe umpaye agaciro, uyu yampaye agaciro, abandi bose ibyo basabye, hari uwasabye amafaranga y'ishuri, hari uwasabye za minervari, hari uwasabye umuceri n'akawunga cyangwa n'amavuta, hari uwasabye n'umurima, hari uwasabye inzu yo kubamo, ibyo byose abantu babarusha ubushobozi babibakorera, ariko inzu y'ibwami ni njye njyenyine wabikora. Uyu muntu niwe ungaragaje ko ndi umwami, niwe wenyine umpaye agaciro, akagaragaza ubudahangarwa bwanjye, none kubw'icyo asabye ndabimuhaye. Abantu barumirwa, abantu barumiwe, nyuma yo kuba ari umurwanyi, ari umuntu ukunda abaturage ahagararira. None Yesu aratubwira ngo musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingurirwa. Kuki tutagerageza amasezerano y'Imana, aho Yesu atubwira ngo dusabe tuzahabwa, dushake tuzabona, dukomange ku rugi tuzakingurirwa. Noneho wajya no muri Yeremiya igice cyaho cya 33:3 haravuga ngo ntabaza ndagutabara, nkwereka ibikomeye biruhije utamenya. Hari byinshi biruhije tutamenya, kandi Yesu ati mube maso musenge mutajya mu moshya. Bombe itsinda Satani ni isengesho. Umwami wanjye, umwami wawe, igihe amaraga iminsi 40 atajya atanywa mu butayu, yaka Imana imbaraga kugira ngo abashe gusohoza inshingano ze, yarasenze kugira ngo abashe kubona imbaraga zimenagura imbaraga za Satani. Yari ari mu isi, nta buriganya, nta buryarya bwabonetse mu kanwa ke, yabikeshaga isengesho. Nujya mu butumwa bwiza bwa Matayo na Yohana na Luka, tubona ukuntu Yesu yakeshaga ijoro asenga, yakaga Imana imbaraga kugira ngo abaze uwo munsi kumushaka abone ibyo abaha. Natwe dukeneye kumara umwanya munini tubana n'Imana, kuko ibitero bya Satani ntabwo byigeze bihagarara na rimwe ku buzima bwacu. Ariko itangazo Imana itubwira muri Yakobo igice cyaho cya 4:7 kugeza 8 haratubwira ngo nuko rero mugandukire Imana, ariko murwanye Satani nawe azabahunga. Mwegere Imana nayo izabegera, kandi murwanye Satani nawe azabahunga. Ni ahacu rero kumara igihe kinini twaka Imana imbaraga kugira ngo iduhe amabombe, iduhe amabombe dushwanyaguze, kuko ibitero bya Satani aho tugenda n'aho dukorera ni byinshi cyane. Dukeneye imbaraga. Muri byakozwe no mu gice cyaho cya 8 haratubwira ngo cyakora tuzahabwa imbaraga umwuka wera natumanukira, kandi tuzabagaba kumamya Yerusalemu n'Yudaya n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Dukeneye imbaraga zitinyuka gusaba ibirenze. Turi abana b'Imana isumba byose, pana gusaba umuceri n'akawunga. Oya, data ni umwami, tureba ibikomangoma by'ibwami, tugomba kwisobanukirwa tukajya imbere ya data twaka ibirenze. Njyewe ngenda mubwire ngo mpa akawunga, oya,
yamaye na sokese cyangwa akamana depo. Oya, turi ibikomangoma tugomba gutinyuka nk'uyu mugabo wageze imbere ya Alexandre le Grand, akamenya ko ari umwami wigarurira ibihugu, akamenya ko ari umwami w'indwanyi, akamenya ko ari umwami w'inyamaboko, kandi ko icyo umuturage yamusabye amuha, maze akamwaka ku nzu z'ibwami, akamuha n'aho kwakirira. Reka natwe data wa twese afite ibirenze, reka tugerageze amasezerano ye aduha imbaraga zimenagura ibitero bya Satani. Turambiwe agasuzuguro ka Satani n'ibitero bye, turashaka amabomba aturika ashwanyaguza imbaraga za Satani ku miryango yacu, ashwanyaguza imbaraga za Satani mu buzima bwacu. Ibyari akajya byigize imiraranye bikavaho. Reka dutabaze data wa twese. Ijambo riratubwira ngo Yesu yamaraga igihe kinini aganira na se, atabaza, yaka imbaraga, ajya no gukora ibikorwa biremereye nko gutora abigishwa be. Yakesheje ijoro asenga ngo Imana imuhitiremo abo gutoranywa mu bikorwa biremereye. Mbere y'uko ajya kubambwa ku musaraba i Karuvari, yafashe amasengesho arasenga. Muri cya gihe yasangiraga abigishwa ibya Pasika, ntabwo yongeye kujya no kunywa, ahubwo yatabaje Imana kugira ngo imuhe imbaraga zo gutsinda urugamba. Natwe kugira ngo tuzasoze neza uru rugamba, tuzasoze neza amateka y'isi, tube muri Kanani yo mu ijuru, turasabwa kwigira kuri Yesu. Yari umunyamasengesho, yakundaga gusabana n'Imana. Natwe tugomba kumwigiraho, tukaba abanyamasengesho mu ngorane zacu za buri munsi, tukamwigiraho, tukishingikiriza ku masezerano ye. Niwe wivugiye ngo ntabaza ndagutabara nkwereka ibikomeye biruhije utamenya. Arongera aratubwira ngo musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingurirwa. Arongera aranatubwira Yesu ngo mbese muri mwe hari umuntu umwana we yasaba umutsima akamuha ibuye? Abari aho oya. None se mbese muri mwe hari umuntu umwana we yasaba ifi akamuha inzoka? Abandi oya. Arababwira ati none se ko muri babimuka bamuzi guha abana banyu ibyiza, so mu ijuru ntabwo azabaha ibyiza nimubisaba? Imana ni Imana y'urukundo, iduha ibyiza tutanabisabye, ariko ntahacu kwereka ko tubikenewe, bikaza ari igisubizo cy'amasengesho, bizatugirira umumaro. Ndabizi neza ko Imana itanga ibirenze. Abefeso igice cya 5:20 haravuga ngo Imana yacu ni Imana ibasha gukora ibirenze ibyo dusaba n'ibyo dutekereza. Ariko reka twige gusenga nk'uko abagabo n'abagore b'intwari bakeshaga ijoro basenga, bagatabaza data, kandi Imana yabakoreraga igitangaza. Ntabwo biringiraga imbaraga zabo, ntabwo biringiraga amashuri yabo, biringiraga Imana ishoboye byose, maze bakayitabaza amanywa n'ijoro, kandi Imana yarabarengeye. Mariko igice cya 13:37 haravuga ngo icyo mbabwiye ndacyobwira bose, ntimube maso musenge mutajya mu moshya. Imana irashaka ko tuba maso, tugasenga ubudasiba, kugira ngo Satani n'ibitero bye nibitwikubitaho bisange dufite uburenzi bwitwa bombe y'isengesho. Kuko isengesho ni bombe imenagura imbaraga zose za Satani, imenagura imbaraga zose z'abarozi. Dore mu isi hari ibirushya byinshi, byarakomeyeho no kuri YouTube umuntu aza akavuga ngo nge ndi umurozi, nkubitisha abantu inkuba, ngira gute. Ariko dufite Imana ishoboye gukumira ibyo bitero byose. Natwe abambaza izina ry'Uwiteka, reka tuve mu bidatunganye, dukorera Imana tunezerewe, tuyishingikirizaho amanywa n'ijoro. Hari ibitero bya Satani tuzi n'ibyo tutazi, hari n'igihe yatutega mbushi tukagwa mu bitero bye. Reka rero twegere Imana kandi tube maso. Ijuru ryose ririho kubera twebwe, ijuru ryose ryiteguye kudutabara. Ariko tabaza, tabaza Yesu muri urwo rugamba, yatsinze Satani kubw'umusaraba, duhabwa agakiza kubw'amaraso ye. Nurwana ufite Yesu uzatsinda. Niturwana dufite Yesu tuzatsinda, ntabwo tuzanyeganyezwa. Tugomba kwishingikiza ku ijambo ry'Imana kandi tukaba maso ndetse no gusenga. Urwandiko rwa mbere rwa Petero igice cyaho cya 5:8 haratubwira ngo mwirinde ibisindisha, mube maso, kuko umurezi wanyu Satani azerera nk'intare yivuga ashaka uwacoshomera. Mumurwanya mushikamye kandi mufite kwizera gukomeye, kandi tuzatsinda urugamba. Satani ameze nk'intare yivuga,
araconshomera. Ibitero bye ntabwo byigeze bihagarara ku buzima bwa mwene muntu. Imiraba n'ibigeragezo bya Satani ntabwo yigeze areka kubidusukaho, ariko ijambo rimaze kutubwira ngo twirinde ibisindisha kandi tube maso, kuko umurezi wacu Satani azerera nk'intare ivuga ashaka uwaconshomera. Tumurwanya dushikamye kandi dufite kwizera gukomeye, kandi tuzamutsinda. Ndasoza mbifuriza kuba abanyamasengesho, ndasoza mbifuriza kugira aya mabomba aturika ashwanyaguza ibitero byose bya Satani, kandi ku iherezo ry'uru rugamba tuzahabwa imbaraga zo gutsinda uru rugamba. Umugaragu w'Imana Ruteri tubona yuko yakeshaga ijoro asenga, yamaraga amasaha menshi asabana n'Imana yaka imbaraga, kandi yarazihawe, atsinda akaga n'ibigeragezo byari bimurindiriye. Abana b'Imana twahawe urufunguzo rwo gufungura ububiko bwose bw'ijuru kugira ngo dufungure. Nahawe kugenda ugafungura sitoke, wigumya gusaririza. Oya, turi abana b'umutegetsi utegeka abatware. Fungura wikoreremo, data ni umwami. Turi abana b'Imana isumba byose. Nkunda ijambo rimbwira mu rwa mbere rwa Yohana igice cya 3 umurongo wa mbere, harambwira ngo nimurebe urukundo ruhebuje data wa twese yadukunze, rwatumye twitwa abana b'Imana, kandi niko turi koko. Haleluya. Umwana w'Imana ajya gusabiriza ku gasozi. Hoya, fungura urufunguzo rw'isengesho. Ikibombe giturika ijuru ryari duhaye kuva isi ikiremwa, n'icyabatubanjirije barwanishije kandi baratsinze. Uwiteka aguha intsinzi ituruka mu masengesho, kandi akurwanira intambara zose, aduhe kwambara intwaro zose z'Imana, atwigishe kurwanisha aya mavi, kandi tuzahavana intsinzi. Uwiteka bidushoboze kandi aturemere ibyishimo n'umunezero. Nawe unkurikira kubashe kuba umunyamasengesho, utabarize urugo rwawe n'umuryango wawe. Ibitameze neza ubipfukamire, ubibwire data wa twese mwiza, azakugirira neza. Uwiteka abamera umugisha, kandi abereke uko barwanisha ibibombe n'uko babirwanisha, maze duturikirize icyarimwe imbaraga za Satani zimenagurike mu izina rya Yesu. Uwiteka bidushoboze mu izina rya Yesu, amen. Dusenga Imana. Mwami Imana ishobora byose, ni ukuri turagushimye. Tugushimira urufunguzo wadushyize mu biganza byo kumenagura imbaraga za Satani. Wari uzi ko nta mbaraga dufite zo kwirwanirira, ariko uravuga ngo tukwisunge, dutabaze uzadutabara. Dutabare data, kandi abantu bawe abankurikiye ubamera umugisha, ubahe kurwana, ubereke uburyo umuntu afungura kino kibombe, maze kigaturitsa imbaraga zose za Satani. Uturware intambara zose, utwigisha uko twarwanisha izi bombe. Ubidushoboze mu izina rya Yesu, amen.